nyagasani izina bani na hamwe amagambo yo mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko muri icyo gihe Yesu agihaguruka umuntu azayiruka amufukama imbere aramubaza ati mwigisha mwiza nkora iki kugira ngo nzabone ubugingo bw'iteka umurage Yesu aramubwira ati kuti unyita mwiza nta mwiza ubaho ketse Imana yonyine uzi amategeko ntuzice ntuzasambane ntuzibe ntuzahamye ibinyoma ntuzagirire abandi nabi urage wubaha so na nyoko umuntu aramusubiza ati mwigisha ibyo byose nabikurikije kuva mu buto bwanjye Yesu aramwitegereza yumva mukunze aramubwira atubuze ikintu kimwe gusa genda ugurisha ibyo utunze ubihe abakene uzagira ubukire mu ijuru hanyuma uzunkurikire ariko abyumvise arasuherwa agenda ababaye kuko yari atunze ibintu byinshi nuko Yesu araranganya amaso abwira abigishwa be ati mbega ukuntu kuzinjira mu ngoma y'Imana biruhije ku bakungu abigishwa batangazwa n'ayo magambo Yesu ariko abibasubiriramo ati bana banjye mbega ukuntu biruhije kwinjira mu ngoma y'Imana yoroheye ingamiya guca umwenge w'urushinge kurusha uko byoroheye umukungu kwinjira mu ngoma y'Imana abigishwa barushaho gutangara barabazanya bati ubwo se ninde ushobora kurokoka Yesu arabitegereza maze arababwira ati ku bantu ntibishoboka ariko ku Mana birashoboka kuko nta kinanira Imana nuko Petero araterura aramubwira ati dore twebwe twasize byose turagukurikira Yesu arasubiza ati ndababwira kuri na uzaba yarasize urugo cyangwa abavandimwe be cyangwa abashiki be cyangwa nyina cyangwa se cyangwa abana cyangwa isambuye arijya abigirira n'inkuru nziza ngo abure kwiturwa karishana muri iki gihe ari amazu ari abavandimwe ari bashiki be na ba nyina n'abana n'amasambu ariko n'ibitotezo bitabuze kandi no mu gihe kizaza akaziturwa ubugingo bw'iteka yo ni ivanjiri ntagatifu aragasingizwa Kristo isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'ubuhanga turumva umuntu wacengewe n'iby'Imana wahuye nayo ubana nayo ku buryo yumva nta kintu yagereranya n'Imana kukubusha ubuhanga nkuko tubizi muri Bibiliya gushushanya Imana yonyine nyir'ubuzima nyir'isi n'ijuru ubishijeho byose we rero yararebye abona ibiri ku isi ibyaremwe ndetse akenshi rimwe na rimwe abantu tukagenda ndetse tubiha agaciro kanyuranye bitewe n'uko tubyumva cyangwa se abandi nabo uko babitugejejeho asanga nta kintu yagereranya n'ubuhanga yarangije areba feza areba zahabu areba ubukungu areba ubumenyi areba ubuzima
kuko yari yasobanukiwe kandi yacengewe n'uko byose bikomoka ku Mana ariyo ibibeshejeho ariyo ibigabira buri wese kandi ko buri wese azabazwa ingabire n'ibyo yagabiwe uko yabikoresheje ndetse akabibyaza umusaruro uko bimeze kose ariko nta kigereranywa n'Imana kuko Imana ariyo ibeshejeho byose niyo byose biganaho niyo ibibeshejeho kandi kwegukira Imana kuyiyoboka ibyo bikagaragazwa n'uko umuntu abaho afite umutima koko utihambiriye ku by'isi umuntu akabibaho akabishakashaka akabikoresha ayuwe n'ibyanditswe bitagatifu ayuwe n'ijambo ry'Imana kuko nicyo nyagasani ya turemeye nuku baho tukamukunda tukamubera abana beza tukamubera umuryango umwizihiza kandi tukabaho ko turangwa n'urukundo n'impuhwe bye yadusangije cyane cyane muri Yesu Kristo umwana w'Imana nzima mwisomo rya kabiri ryo mu ibaruwa Pawulo mutagatifu ryo mu rwandikiwe abaheburayi bakubwira ko ijambo ry'Imana ryifitemo ububasha ni nk'inkota ya mujya abiri ityaye ikata ibintu ikintu kikagitandukanya iryo jambo ni Yesu Kristo ijambo w'Imana uje ububasha waje muri iyi si akaza aduhishurira ububyeyi bw'Imana nzima Imana yaturemye kandi akaza yirukana ikitwa ikibi umwijima kandi agatsinda icyaha n'urupfu kubaho rero tuyowe n'ijambo ry'Imana bituma tubaho tubereho Imana kandi tukabaho mu buvandimwe kuko iryo jambo ry'Imana ridufasha kubohoka ku by'isi kubaho twegukiye Imana dufite umutima utuje kandi bikatumurikira niyo mpamvu rero igihe kizagera kazagomba kumurikira waduhaye ubuzima waduhaye watugize icyo turi cyo ndetse n'ibyo dufite n'ibyo dushoboye azatubaza uko twakoresheje ibyo dufite ndetse n'ubuzima bwacu icyo twifuza twese ni ukuberaho nyagasani ndetse ni no kubaho tumurikiwe n'ijambo rya Yesu ijambo ritwubaka ijambo rituremamo ubuzima ijambo riduha ubugingo igihe rero azaza ku munsi wa nyuma w'imperuka azaze asanga buri wese muri twebwe agira ati ngwino mugaragu mwiza ati wabaye indahemuka mu biciriritse mu bifite agaciro kabyo ngwino wishimana na shebuja ngwino mwari w'umutima icyo twese tuzi kandi twemera ni uko nyagasani azagira ati nari imfubyi umbera umubyeyi umbera umuvandimwe nari nambaye ubusa uranyamika nari imfungwa uransura nari ndi mu kaga mfite ibibazo uranyumva kandi urangoboka bityo umbera marayika murinzi utuma ngira ubuzima nyagasani azatubaza uko twabayeho niba twarabaye mu rukundo nk'uko yatwigishije kugeza ndetse kubwo yemera kudupfira twari abanyantege nke n'abanyabyaha akakubera ko dukunda ni ikimenyetso cy'urukundo n'umurage yaduhaye yuko ubuzima bwacu natwe tugomba kubaho tumubereyeho kandi tukaba koko ituro rimushimisha cyane cyane turangwa n'impuhwe n'urukundo bye tumurikiwe n'ijambo rye muri Ivanjili ya Mariko tumaze kumva turumva umuntu uza asanga Yesu
wenda wamugereranya n'umwe muri twebwe nubwo bamugera bavuga ko ari umuntu w'umusore ndetse ukize ufite ibintu ariko aribaza ikibazo wowe nanjye twese twibaza nakora iki kugira ngo nzagire ubugingo bw'iteka umurage ngira umunezero udashira wenda bikize mu gihe kizaza iyo umuntu abayeho yegukiye imana akayishakashaka amanywa nijoro ndetse no mu rukerera atari amagambo gusa bivanye ku mutima abaho buhutse kandi agatuza uyu uko tubibona ibintu yabihawe n'imana ubuzima yabihawe n'imana ndetse aracyari n'umusore asaba no kuzagera kuri byinshi yifuza nkuko natwe tubyifuza natwe twese buri wese muri twebwe twahawe ingabire zinyuranye ndetse n'ubukire bunyuranye buri wese uko nyagasani yabimugeneye nyagasani rero aramubwiye ngo nagende byose abigurishe kiguzi cy'ibyo afite abihereza abakene babikeneye hanyuma aza akurikire Yesu abohoke hanyuma mwegukire azagira ubugingo bw'iteka niyo nzira n'ibyo banga Yesu mu ishuri ariko batubwiye yuko kubera ko ngo yari afite ibintu byinshi iryo hurizo rimubereye ihurizo rikomeye n'umugani uganisha akariho icyo dusabwa twese ni ukwegukira nyagasani ntagire na kimwe mu byo dutunze mu byo dufite mubasha dufite se mu buryo bunyuranye cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana byatuma tutegukira nyagasani tubishake tumenye ko ari we soko yabyo dukore kugira ngo ahabwe icyubahiro kandi natwe tubikoreshe tuba hafi y'abavandimwe bari mu buzima bunyuranye ariko cyane cyane abakeneye gutabarwa kwitabwaho ndetse no kuvuganirwa no gushyikirwa nk'uko Yesu Kristo yabiduhayemo urugero muri gitambo cy'Ukarisiya dusabe nyagasani aduhe kumwegukira kumukunda ndetse no kumushimira icyo turi cyo n'ibyo dufite atumurikire roho we atumurikire kugira ngo tubohoke ku mutima maze tubashe kunyurwa n'ibyo dutunze kandi tubikoreshe tuyobore na roho we roho mutagatifu roho uyobora kiliziya uyobora abemera nyagasani Yesu nabane namwe.